ntabwo Rusesabagina yizanye i Kigali. Rusesabagina yaragambaniwe, agambanirwa kandi n'umunyamahanga, koko hari amahanga birimo kubera ko hari umunyamahanga ubirimo. Uwo muntu yaba yarabaye umuyobozi mukuru cyane wo hejuru w'igihugu cya Zambia, akaba yari inshuti ya Paul Rusesabagina. Uwo muyobozi kandi afite impamvu yagambaniye Rusesabagina, nuko nawe yashakaga wenda kwihorera cyangwa se bamuguze. Ni Kigali bamuguze, baramuguze, baramushukashuka, bamutera ubwoba, bamaze kumutera ubwoba bamuha ruswa, bamaze kumuha ruswa agurisha inshuti ye nka bya bindi tuzi bya Yuda agambanira Yezu. Niko byagenze. Noneho uwo muntu aramushuka Rusesabagina ngo namusure, amaze kumusura ngo aze amusure nyine baganire, ariko kugira ngo bitongera gusakuza bikavuza induru, ngo aramwoherereza indege jet privé, noneho ngo imutware imugushe muri Zambia nta kibazo kivutse. Mureke mutegereze kandi muzabibona ejo bundi, abavoka babigezemo, muzabona ko bazabitangaza. Nuko byagenze. Ntimugire ngo Rusesabagina n'umwana, ntimugire ngo yagiye atabona, ntimugire ngo yarishoye, ntimugire ngo no, ni inshuti ye yamushutse ko kugira ngo bigende neza ari bugenda akagera hariya Saudi Arabia, noneho yagera muri Arabie Saoudite i Dubai, iyo ndege privé jet privé ikaza kumutwara ikamugeza muri Zambia. Ndi mujye mu bihuha byinshi cyane, byinshi bikabije, wenda amaherezo bw'abavoka babigezemo bazabitubwira neza, ariko niyo makuru dufite kugera muri aka kanya. Rusesabagina yinjira mu ndege azi ko agiye muri Zambia, noneho agiye kubona kubera ko yari yagurishijwe, haragurishwa, indege iragenda igwa i Kigali gutyo. Siwe wari uyitwaye ngo ari kuyigarura mu nzira, yenda yaranabibonye azabitubwira, yarabonye ko bamujyanye ahatari ko byanze bikunze, agiye kubona yituye i Kigali, baba baramufasha. Ariko nagira ngo mbabwire ngo nubwo mu Rwanda bagerageza kubyoroshya, ikintu bakoze ni ikintu gikomeye cyane, kuko ni ikintu cyo mu rwego rwa terrorisme international. Terrorisme international rero igiye kubakora, noneho barigaragaje ko ari ibyihebe kabuhariwe nka bya bindi bimaze iminsi biteza akaduruvayo mu Burayi. Leta y'u Rwanda niko ifashwe, cyangwa se igisigaye cya leta y'u Rwanda ifashwe nk'aba terroriste international. Nagira ngo nibutse ababyumva, amategeko njya ko nayize, ntabwo ari hari abantu benshi cyane bize amategeko kundusha, ndababwiza ukuri, ntabwo ari benshi cyane. Ikibazo cya terrorisme international iyo bagikubise ku gihugu ruba rwambikanye, igihugu bashobora kugisenya, nyabuyobozi. Noneho abantu tuyobora hejuru terroriste international. Mwibuke ko barashe indege ku itariki ya 6 mu ijoro ry'iya 6 rishyira ya 7, barashe indege y'abasivili batagombye kurasa. Icyo gihe ririmo abakuru b'ibihugu babiri. Akaga kacu nuko katangiye igikorwa cya terrorisme international, nicyo cyasenye u Rwanda. Nuko u Rwanda rwatangiye kujya kugwa mu kaga. None barabyongeye. Indege yarashwe mu ijoro ryo ku itariki ya 6 rishyira ya 7, arimo Perezida Juvenal Habyarimana na Perezida Ntaryamira. Mwibuke icyo yadukoreye. Ntibarava kwizima. N'ubu batangiye gufata izindi ndege ngo zijye kwiba abantu. Mu kandi kanya bararasa n'izindi. Barashaka kongera gusubiza u Rwanda mu icuraburindi nk'iryo badushyizemo 90 guhera muri 90, noneho bigakara muri 94. Nibo ni babandi nibo tujura. Abateye ku itariki ya 1 z'ukwa 10 nibo barashe indege ku itariki ya 6 umugoroba w'itariki ya 6 z'ukwa 4 muri 94. Nibo batangiye gufata indege bakajya gushimuta abantu mu mahanga. Ni babandi. Nibo cyakaga ayo matariki yose agiye atugushamo, baracyahari, nibo bagikomeza. Ntabwo ari ikibazo cy'amoko utututsi mu Rwanda. Mu byumve abanyarwandakazi mu nyumva, twigiriye ibyago byo kugira akaga ko kuyoborwa na Rwabujindiri rujya ntiruhage, wifitiye agatsiko k'abameze nkawe bari gukora terrorisme international. None u Rwanda rukaba rugiye kuregwa mu mahanga kubera ikibazo kiturutse kuri Rusesabagina nanone ngo yizanye. Abanyarwandakazi rero, igihugu cyacu mu gisengere, mu gisabire, nta nubwo ntinda ngiye gusoza, tugisengere tugisabire, ariko mwibuke za gahunda turiho. Mu mahanga abanyarwanda mugomba guhaguruka, mu Rwanda abanyarwanda mugomba guhaguruka. Mu mahanga muhaguruke, dufunge ambasade zose zitaraba ambasade z'igihugu terroriste, ziyobowe n'umurambo, noneho biyongereho na terrorisme international. Izi ambasade dukora imyigaragambyo kabuhariwe, imyigaragambyo simusiga. Dufungiye mu Bubiligi, dufungiye mu Bufaransa, dufungiye mu Budage, dufungiye mu Buholandi, dufungiye muri Amerika, dufungiye muri hose tuhagiye mu myigaragambyo kabuhariwe. Igihe cyose tuzadukora imyigaragambyo imeze gutyo igamije gufunga izo ambasade zihagarariye terrorisme international muri ibi bihugu, zikadukoza isoni, amahanga azamenya ibyo ari byo.
bose bazamenya ibyo ari byo, kandi tuzaba twitandukanyije n'ubugome buri gukorerwa iwacu. Icyo ngicyo nyabune mu nyumve, abaridazi bose b'amoko yose mu bipanga ibyo bintu, mu bipanga imyigaragambyo tuyitangire bidatinze. Abo mu Rwanda namwe abayobozi batuyobora murabona ibyo bivugira bivuguruza, nizeye ko muteze amatwi ngo twamuzanye ngo dufashijwe n'amahanga, mu kandi kanya ngo nta hanga na rimwe ryigeze ridufasha, ngo umuntu ngo yizanye, nkaho bari kubwira abana b'impinja. Rero b'impinja batumva, mwanga karengane, mwange gutsikamirwa n'abo bateroriste, ariko mwange gutsikamirwa. Bafite uduteroriste duto tubaho ngaho mu isibo, mu mudugudu, mu kagari, mu murenge. Utwo ngutwo namwe mutumenye, ntitukomeze kubakandamiza. Uri mutwara sibo na za ntore ebyiri, uruhembe rw'iburyo n'urw'ibumoso, ni mudugudu na mutekano, ni gitifu w'akagari na sedowe, ni gitifu w'umurenge. Abo bantu mubamenye nabo ni abateroriste, ariko si bose, mwitonde, si bose. Muri abo abayobozi babagirira neza bakabafasha, ntimubitiranye n'abateroriste baza kubambura ibyanyu, baza kubasenyesha amazu yanyu, baza kubarandurira imyaka. Ariko si ubundi terrorisme irenze iyo ni iyihe? Terrorisme kuza ngo ngurira inzu yawe ngo uyisenye, ngo uyisenyere wowe, ngo nutayisenya ngo turazana ngo Caterpillar yisenye kandi uyishyure. Terrorisme itari iyo ni iyihe? Terrorisme iterabwoba, terabwoba kabuhari. Utwo duteroriste turi aho ngaho iwanyu mu giturage, twigiza karaha kajya he? Mubarebe. Umunsi mwabakosoye ntabwo nzabaririra abo ngabo, kandi isengesho nzabavugira rwose. Umunsi mwabakosoye nicyo gikwiye, niba mushaka kwibohoza. Ntabwo ndi kubabwira ngo mwice bene wanyu, ntabwo ndi kubabwira ngo mumene amaraso, ntabwo ari ibyo, ariko mushaka gukosora abo bantu mukabumvisha icyo bari cyo, mutagombye kubica. Ariko nimureke abateroriste ngo bakomeze babatere ubwoba, bakura umutima, babasenyereho amazu, babarandurira imyaka. Mubareke. Iyo politiki ni politiki ya hehe koko? Ibyerekana ko Rwabujindiri rujya ntiruhaje, uko yatangiye arasa indege, ubutegetsi imyaka 26 bubaze ari umuteroriste, kandi n'abamufasha bose ari abateroriste. Ibyo nabivuga ku mugaragaro, bazajye kundega mu rukiko ko nabivuze, hanyuma tujye mu rukiko tuburane. Nibyo nifuza, ahubwo tujye mu rukiko tuburane, maze ibimenyetso bize, abavoka bavuge. Ibyo nabyifuza rwose, ndabitegereje. Terrorisme international. None dore bikojeje isoni ibyo bahishaga mu Rwanda amahanga atamenya, nako arabizi ntabwo baretse kubimenya. Noneho babijyanye, bararyohewe, babijyanye no mu mahanga, bagiye kwiba abantu, bumva ari igikorwa cyoroshye kujya kwiba umuntu Dubai n'indege ngo bazavuge ngo yizanye. Sha murariraye noneho. Hariya banyaga ngo ni imbeba, kandi uwo muperezida nyamara yari ngo barabicuza, ariko ntiyabonye ibihe yaririmbaga, ntabwo yabonye ikimenyetso cy'igihe ahitse wenda yikurire mwaka karenge, ashaka gukomeza kugurira kugeza igihe indege zivuye i Burayi ziramusenya, kandi yitaga imbeba, bamutsinda mu buvumo nkaho ari inyaga cyangwa ari we mbeba. Ahubwo mujye mubyitondera. Terrorisme international barayimushinjaga kuko ari indege zari zarahanuwe bazimushinja. Ahubwo abiwacu rero batangiye gufata indege bakajya kwiba abantu. Mwitonde u Rwanda rugeza habi, abantu barashaka kudushyira igihugu mu kaga kandi gakomeye. Ndabivuga ko ibintu byo kujya kwiba abantu, amategeko y'u Rwanda, nembabwiye amategeko y'u Rwanda agarukira ku mbibe z'u Rwanda. Amategeko y'u Rwanda agarukira ku mbibe z'u Rwanda. Iyo wambutse umupaka hakurya hari ikindi gihugu nacyo gifite amategeko yacyo. Noneho muri rusange hakaba n'amategeko mpuzamahanga. Ayo mategeko mpuzamahanga agenga ibirere, agenga indege. Ntabwo umuntu ashobora gufata indege ye ngo ajye kwiba abantu. Kandi iyo ndege yatwaye Rusesabagina ifitanye isano na ziriya ndege za Kagame kuko biri muri kampani imwe. Ni ukuvuga ko abagenga indege za Kagame nibo bagenga iyo ngiyo giye gutwara Rusesabagina, bifitanye isano, biramanuka bikagwa kuri giti mu jisho. Byagwa muri giti mu jisho. Abo rero bo muri ribu birirwa bavuga utugambo, bacurika bicuranura bivuguruza, karababayeho ejo bundi niba bacakira, tuzaba tureba uko bimeze, ntimuzabaririre. Donc Rusesabagina agambanirwa n'inshuti ye yo muri Zambia, izina nanze kwirwa ndivuga, ariko wenda mwese murarizi. Uwo ngo nawe kandi amaherezo iyo yinjiye muri terrorisme international, amaherezo bye bizamugwaho, byanze bikunze bizamugeraho. Baramuzanye rero bamugejeje i Kigali, bitangiye dore babitubwiye banezerewe ko bafatishije, ko bamufashe, harimo cooperation y'amahanga. None batangiye kwivuguruza nyuma y'iminsi ngahe gusa, birya twababwiraga bitangiye kubagora ngo nta muntu wari urimo,
ngo nta muntu wadufashije, ngo nta gihugu cyadufashije, ngo ahubwo ngo ni twebwe ngo twabyikore twamwifatiye, ngo ariko ngo ageze hano babaye imbwa, batinya no kuvuga ko bagiye kumureba nk'uko bari babyemeje, imbwa zitashobora no guhagarara ku cyo zari zavuze ubushize. Ubundi bari batubwiye nyine biyemeye ko bagiye kumureba ko bakomeye cyane, none bageze naho bavuga ngo ngo ntitwigeze turenga umupaka, ngo yaratwizaniye hano nk'aho ari uruhinja, ngo yaratwizaniye hano. Mwabyumvise ko abiwacu bakora, abantu b'abagabo n'ejo bundi babivugaga, none barivuguruje, nta n'urabavuguruza bonyine. Ubu rero uko byifashe uko bimeze ni ibintu bikomeye cyane. Abavoka bamutsindira na famiye yabanze, hagiye kumanuka abavoka batanu niba bataragera mu Rwanda. Nabonye harimo abanyamerika 2, harimo umunyarwanda umwe, abandi 2 niba ari ababirigi, tuzabireba. Hagiye kumanuka abavoka 5. Abo bavoka 5 icyo bari gusabwa ubu ngubu, kuko ikibazo kucyumva kiroroshye, ikibazo cya Rusesabagina kiroroshye cyane, n'umwana yacyumva. Ibyo u Rwanda rwakoze ntibikorwa. Mu kanya nabibonye ko ikirego cyatangiye gutegurwa cyo kurega u Rwanda muri Loni, kururega iki? Terrorisme international. Igihugu cy'u Rwanda nibamara kugishyira kuri liste y'ibihugu terroriste international, namwe muri uko igihugu bazaba bakigenje. Ejo nasabaga ko u Rwanda rwasubizwa sous tutelle, no kuvuga kongera kuyoborwa na Loni, abantu bakanseka. Ariko iki gihugu abantu batumva bashaka gushyira kuri liste ibihugu terroriste, namwe murumva aho bari kutujyana abangaba. Nagira ngo mbabwire rwose iki ni ikibazo gikomeye cyane. Kari agatsiko katumva rero, katagira amatwi, gafunze umutwe nka burende, gashatse karekura Rusesabagina hakiri kare inzira z'ikigendwa, kuko niwo muti wonyine. Nabo bunini bashyirisha igihugu cyacu ku rubanza rwo kuregwa muri Loni, tugafatwa n'icyaha cya terrorisme international, baraba baduhemukiye kuzakura u Rwanda kuri iyo liste. Muzarebe uko biragenda, ariko niyo maherezo niko biri bugende mu by'ukuri. Aka gatsiko rero aka gatsiko karashaka iki? Aka gatsiko k'abantu batumva karashaka iki mu by'ukuri? Karashaka igihugu kukiyobora cyabananiye, none bagiye kugisiga, noneho bacyandikishije no kuri liste y'ibihugu terroriste international. Mwabyumvise icyo bari kudukorera? Abantu se muntu yabagiriye inama n'ukuri, ko batumva, nta matwi bagira yo kumva, habe na gusa ntibajya bumva, barabwirwa ariko ntibumva. Cyakora hari umuntu wansekeje muri iki gitondo, kuko atumye ntekereza ko umugani narinzi ngo w'agasimba kitwa agasamuzuri, sinzi niba uwo mugani mukiwibuka. Wanyibukije rya zina umuhanuzi yari yaravuze ngo mu Rwanda, ngo u Rwanda ruzayoborwa n'umuntu witwa Rwabujindiri rurya ntiruhage, rurya karibwa n'akataribwa. Murabyibuka ibyo ngibyo? Rwabujindiri rurya ntiruhage, rurya karibwa n'akataribwa, ariko yitabye Imana. Nta mpamvu yo kumutindaho uyu munsi. Paul Kagame yarapfuye, yitabye Imana, byararangiye. Abakomeza gutekinika amafilime ibyo birabareba. Abatekinisiye banariza za filime bazabibabwira. Uyu munsi mu gitondo hari uwatangaje ko yagiye gushakisha, asanga kwa kundi Paul Kagame batwerekaga yari yicaye amaguru ameze nk'igiti 90 degrees, yagiye acomora ifoto bakoreye, basanga ni umuzungu. Amafoto yatangiye no kuyatangaza, ni umuzungu wicariye hahandi kwa kundi twamubonye, kurya nyine bajya bakoresha computer igahindura isura, akaba yaguhinduramo kanaka, badukorera uwitwa Kagame, ariko ifoto bahereyeho ni umuzungu. Mutegereza abatekinisiye sinjye ubivuga bazabibabwira. Rwabujindiri rurya ntiruhage rero, rurya karibwa n'akataribwa, rwatumye nibuka nyine uwo mugani. Koko umuntu yanyibukije uwo mugani, ngo ni umuhigi wagiye guhiga, ariko yaranamenyereye guhiga inyamaswa zitaribwa, cyane cyane inyoni nk'inyamanza, akazihiga we ngo kazirya ngo ntagire icyaba. Bucye ariko agiye guhiga, mu mutego we ngo afatisha ngo akanyamaswa kitwa gasamuzuri, ariko yajyanye mu rugo. Agejeje mu rugo ka gasamuzuri ge, umugore aramureba aramugata, ariko wa mugabo we wabaye uti? Wowe uhiga inyamaswa zidahigwa, ntubona ko ari agasamuzuri uzanye? Karekure kigendere tugira amahoro. Umugabo ati nkarekure, terekaze ahubwo nkice nkabage ngateke nkarye, ibindi nta urambwira ubusa. Umugore aramuretse, umugabo arishe, aratetse. Ubundi agasamuzuri rero karatangira karamuganiriza, karamubaza ngo bazara akabaje ngo wowe akanyamaswa uri kanyamaswa kishi, karamusubiza ngo ndagasamuzuri ka muzuzuri kadahigwa. Karamwibwiriye, ndagasamuzuri ka muzuzuri kadahigwa, kahigwa ntikicwe, kakwicwa ntikabagwe, kabagwa ntigatekwe, katekwa ntigashye, kashya ntikaribwe, karibwa ntikanebwe.
umugabo yanga kumva, arongera akabajije kamusubije biriya. Byarangiye cya gikenya kiriye kakasamuzuri kimaze kukarya nk'uko kakabivuze, karibwa ntikanebwe, bigeraho biba buroke. Biburotse igikenya cyapfuye ngo gisandaye inda nyine kubera ko gasamuzuri cyariye. Se aka gatsiko ka Paul Kagame niko kabaye uriya muhigi uhiga gasamuzuri? Mwarekuye Rusesabagina inzira z'ikigenwa mwabagabo mwe, mwamurekuye. Rayira ko mutafashe ingwe mwibwira ngo ninjangwe mwafashe mwabantu. Mwarekuye Rusesabagina akigendera niba mushaka amahoro. Ariko igituma mbibabwira suko mbafitiye impuhwe mwebwe, igituma mbabwira suko mbafitiye impuhwe mwebwe, kuko abanyabyaha bagomba kubibazwa, cyane cyane iyo badashaka kwicuza ngo bahinduke, cyane cyane iyo bahangayikishije igihugu cyacu kugeza hariya. Igituma mbivuga nuko muri gukora amakosa, mwungikanya amakosa azakora ku gihugu cyacu, nko kubandikisha, kwandikisha igihugu cy'u Rwanda mu bihugu terroriste international. Igihugu bamaze kucyandikisha gutya abazungu baragisenya byanze bikunze, kandi hari ibimenyetso bikomeye cyane uko mwagiye mwakira abaterroriste wanyu, aho mwagiye muko n'ibindi bikorwa mwagiye mukora, ibyaha biraza kwiyongera. Muribuka ko atari Rusesabagina wafashwe atyo gusa, nibutse ko hari abandi bantu bagiye bafatirwa mu ibihugu wenda byoroheje bikabivuga, ariko wenda ntibigere ku rwego rwo kubarega muri Loni. Nibutse nk'uwitwa Joel Mutabazi ukuntu yashimuswe ku itariki ya 25 z'ukwa 10 mu 2013, mumukuye muri Sky Hotel yo i Kampala hariya Naria. Yararinzwe n'abapolisi 8 ba Uganda. Mwaramwibye muramujyana, ubu mwaramukatiye burundu, mwakoresha abo mu muryango we, mwakoresheje Jackson Karemera muvandimwe we, murangije muramwica, mwamwishe muri 2014, mwakoresheje baramube, mwakoresheje base wabo. Iyo nayo ni terrorisme international. Biriya byose bigiye kujya ku murongo w'ibyigwa. Joel nawe mushatse mwamurekura hakiri kare, ikibazo cye kitarajya nawe ku rutonde rw'abo mwagiye gusahura mu buryo bwa terrorisme, mukajya kubica nabi no kubica urubozo mu Rwanda. Ubwo rero niba wagatsiko we mwumva, niba mujya mwumva rwose hari ubusigiye cyo kumvara, cyangwa mukomeze muhige mukomeze muhige akadahigika. Kera hari abantu bajyaga bigamba ngo nta mbwihiga inzovu, ngo nta ngubi kubita burende. Ubanza mwebwe mwashatse muri imbwa zihiga inzovu, hari simbizi. Ariko ikibazo cya Rusesabagina kigiye kubyutsa ibindi byinshi cyane mwakoze mu rwego rwa terrorisme international, aho mwagiye kwicira abantu muri Afurika y'Epfo banigishije ibiziriko, aho mwagiye kubicira hirya no hino. Ibyo byose bigiye kuzamuka, terrorisme international. Raporo mapping igiye kuzamuka, uko mwambuka igihugu mu cyanyu mukajya kwicira miliyoni 6 z'abaturage mu gihugu cyabo, terrorisme international. Ibi byose bari baracecetse bigiye kuzamuka. Ejo bundi nababwiye ngo mugiye kwisanga mu mugozi, mugiye kwisanga muri gereza nk'intera hamwe. Ubanza hari abatarumva icyo mvuga, ubanza hari abatarumva neza icyo mvuga. Mugiye kwisanga mwankotanye mwe inkuru na za ntore zintoragura amayugi, ariko zo ziyita intore kabuhariwe. Mugiye kwisanga muri gereza kurusha n'intera hamwe, ku intera hamwe hari ibyo zakoze mu gihugu, hari ibyo zitakoze mu mahanga. Ntabwo zigeze zikora terrorisme international ngo zijye kwicira abantu mu mahanga naho bahungiye. Ibyo ntibazazibikoze. Mwebwe ntimuzisanga muri gereza zo mu Rwanda gusa, muzahamagarwa n'ahandi henshi cyane. Ubwo rero mushatse mwakumva ndi nkubagira inama, ndeba igihugu atari mwe ndeba, nabwira nti murekure bwangu Rusesabagina yitahire. Ni murekure bari abana bose bitwa ba Joel Mutabazi mwagiye mufunga, mwabagiye kubasagata ahantu, mwagiye kuba kidnappinga, kuko ibyo byose ari byo dosiye igiye kuzamuka. Kugerageza gukemura ibyo mushoboye gukemura, hari ibindi bizabagonga, ariko ibyo mushoboye gukemura mu bikemure. Mboneho nakanya ko kuvuga ko abanyarwanda hari ibintu byinshi batazababariraga. Kereka mufashe umwanya vuba vuba mugagenda mukosora nibura ngo bigende bigabanuka ibyaha, kuko mwujuje amakosa nko muri basiketi. Hari abanyamakuru, bari abana b'abanyamakuru muherutse gufunga ntacyo babatwaye. Muratekereza ko abanyarwanda batagikunda? Niyo Nsenga Dieudonné wajyaga kureba abaturage bashonje, abamerewe nabi, akabavugira, akavuga ikibazo cyabo, akabaha ijambo. Uyu wayoboraga wari nyiri Ishema TV. Ishema TV ndabibutsa ko ntaho rihuriye n'ishyaka mbamo rya Ishema Party. Ishema TV, Ishema n'izina rya Kinyarwanda, n'undi wese yarikoresha, ari n'ahandi henshi rikoreshejwe, ntabwo ari propriété privée yacu. Uriya musore rero yihimbiye ikinyamakuru akita Ishema TV, akajya avuganira abaturage cyane, akajya amanuka mu giturage, akajya kureba abantu mu bafite ibibazo, akabavuganira.
none dore ntituzi naho mwamushyize. Murekure Niyonsenga Dieudonné nabwo abaturage bareke gukomeza kubareba nk'abateroriste internationale nationale. Ubutegetsi buragwira pe, ubutegetsi buragwira. Mutuyimana Jean de Dieu, Jean Damascene nako Mutuyimana Jean Damascene, Nashimiyimana Jean Baptiste na Niyonsenga Shadrack, abangaba bari mu kinyamakuru cyitwa Iwacu TV. Abangaba mwabashyize he, bari hehe? Mubazane nabo niba mu bafungure bari bitahire, ntacyo bari gukora hariya. Abanyarwanda babakomeyeho, barabazi, barabakunda. Ntabwo ni mu bari kure bigendere. Ntabwo abanyarwanda turibagirwa. Constante Tuyishimire wari kuri TV1 Rwanda, ntabwo yaburiwe irengero mu kwa 7 mu 2019 umwaka ushize. Gusa ndatekereza ko abanyarwanda bamwibagiwe. Mwamushyize he? Mwaramwishe? Mwamugeze he? Ba teroriste ni mwe bwahubwo mureke kubishinja abandi. Uriya mu kinyamakuru mwamushyize he? John Williams Intwari, mu mwaka ngira ngo ni kwa mbere, ukwezi kwa mbere 16 guhera, mwaramutwaye, mwamushyize he? Ubuse muzakomeza kwica abantu gutya muvuga ngo muri leta, ngo ni leta bwoko kingi, leta yica abaturage? Umushumba wica intama ni mushumba nyabaki? Mushumba wica intama ni mushumba nyabaki? Ndabona ko ibi bintu bigoye cyane. Reka ngaruke kuri Rusesabagina. Terrorisme international yabahamye, abavoka b'abanyamahanga bagiye kuza babihamye, bagiye gutanga ikirego muri Loni, bagira inama nkuko twabivugaga. Ni murebe ukuntu mwavuga ko wenda uburwayi afite busaba imiti mudafite mwebwe, mumwohereze mu Bubiligi ajye gushaka iyo miti, wenda kuko wamugana azajya bitaba igihe yitaba ubutabera, ariko ni murekure yigendere. Impamvu mvuga ngo ni murekure yigendere ndayisubiramo, nuko tudashaka ko igihugu cyacu rwose bacyandika kuri liste y'abateroriste international. Ibyo ntabyo dushaka rwose. Mwishyira u Rwanda kuri iyo liste, ntabyo dukeneye. Niba kuyobora igihugu byabananiye, barafinda ari kubabwira ngo nimushyira amaboko hejuru, mukubita amabuno hasi, musaba imbabazi, wenda abanyarwanda bazababarira. Ariko mwisiga mwandikishije igihugu mu bateroriste international mwuka byaramo. Abanyarwandakazi rero turi kuganira muri kano kanya, ndifuza kumenya icyo muri tekereza, kuko ndabona muri kunyandikira cyane. Ndagiraga ngo ndebe mbasuhuza, ariko nanareba ibitekerezo mufite muri gutanga, mwifuza ko twagarukaho, kubera ko ariko ngira nanabatabaza mbabwira ko agatsiko ko kwa Rwabujindiri rujya nturihage yitabye Imana, ariko abagabo yasize nta bagabo mbonamo, kubera ko bagiye kwandikisha igihugu cyacu kuri liste y'ibihugu by'iterabwoba mpuzamahanga. Ibyo bihugu rero nibimara kubona ku gihugu cyacu kirimo abateroriste mpuzamahanga, bazagifatira ibihano no kugisenya bagisenya. Ntimugire ngo niho ako gatsiko kari kutwegereza katwohereza. Abantu bananirwa kuyobora igihugu bagasiga bacyangije burundu, ni ikibazo gikomeye cyane. Ariko niyo mpamvu nanjye nkomeje kubabwira nti abahungu bagiye kwisanga muri gereza nk'interahamwe. Ntabwo ndeka kubibabwira. Mukomeze mutegereze n'iyi minsi mikeya mukaba murabibonye. Ibintu by'amatekinika rero mwatekinitse byinshi, muri gutekinika umurambo wa Perezida Paul Kagame, muri gutekinika ubutabera, ubw'iwanyu nibwo ni tekiniki gusa, muribwira ko n'ubutabera mpuzamahanga muri gutekinike bukemera. Murariraye. Nuko Nkurunziza Samuel uti isura yawe ntabwo igaragara. Amajwi arumvikana, mwihangane. Nababwiye ko ndi mu rugendo, murabona ko ntari hande nari nsanzwe. Ndi kugera ahantu, ndi mu rugendo, mfite urugendo rurerure, tugomba gukora urugendo. Nashyikana ngahagarara ku isaha kugira ngo manze mbahe ikiganiro. Ubu rero nari mpagaze hano, niba isura itagaragara nta kibazo, ejo izaba igaragara neza kurushaho. Ariko ikiganiro cyo ndumva turi kugikurikira. Urumuri si ngombwa, icy'ingenzi ni message. Urakoze cyane Paka Musoni. Yego ndizera ko message iri kukugeraho, ishusho nta kibazo. Yego twabivuze, mwabitubwiye, turakubona padi komereze. Yego urakoze. Ibindi bitekerezo ni ibihe? Icyangombwa turakumva, ntitukureba neza, ariko icyo dukeneye cyane n'ibyo uvuga. Murakoze, ndumva mwabyakiriye neza rwose. Murakoze kandi abashimiye. Yego hari ufite igitekerezo cyangwa ikibazo? Ni abateroriste bari abantu. Oya nibyo rwose Claudia, urabivuga ukuri. Rega teroriste mese bivuga iki nyine? Abantu batagikurikiza amategeko, barambutse, bagiye gufata indege, bagiye gufata umuntu wigenderaga wari uri mu rugendo, ngo yizanye se n'uruhinja. Nta n'isoni bagira. Umuyobozi w'urwego rw'igihugu, Rwanda Investigation Bureau,
murumva ko mba nibereye kuri paruwasi rega ndacyana umupadiri babandi babihaha kana bakazana na za rwaserera ibyo birabareba dore ndakibereye kuri paruwasi nuko donc urwego rw'igihugu nka ruriya rwagombye kubahwa investigation bakora bajya kwiba abantu bakabazana mu buryo terroriste na investigation nyabaki RIB ahubwo n'urwego terroriste mu bimenye urwo rwitwa RIB Rwanda Investigation Bureau bagiye gukubita kwikashe kwa urwego terroriste nirwo rushimuta abanyagihugu rurabashimuta mu gihugu byo turabimenyereye bakizito bashimuswe twagiye kumenya ko babashimusa hashize igihe kingana iki iyo ni ingeso basangamwe basanzwe bashimuta n'abanyagihugu mu gihugu cyabo bakabashimuta bakabajyana none bateye agatambwe basho nanjye kuvuga amagambo mana yanjye ibyo mbivuze noneho mwavuga ko ntakiri umupadiri uze nanjye uvuga ngo bashyutswe ndende ubwo mbivuze mwakuvuga ko ngira umupadiri oya ndabiretse simbivuze barambutse byarabaryoheye gushimuta abantu mu gihugu bakagira ngo n'ahandi babikora bagiye Dubai niho bageze gushimuta abantu urwo rwego murumva mwebwe atari urwego rw'abateroriste urumva ukuntu baba basebeje igihugu cyavuga ko kiyubaha yego perezida yarapfuye ariko nimuturekere igihugu mureke kugira isura yabicanyi kabuhariwe mpuzamahanga terroriste bajya kwiba abantu kugera na Dubai ayo mahanga bavuga ngo yarabafashije yabihakanye bose Arabie Saoudite yaravuze ati ibyo bintu ntabyo tuzi bose barababihakanye musigaranye mwebwe n'uriya mugambanyi mwafatanyije ejo bundi ikirego murone kiraba cyagezemo amaherezo muzafatwa murabeshye donc bamenyereye gushimuta abantu mu gihugu ababyeyi baratagangaye ubuceze twigeze kuvugira abana bagiye bashimuta za cyangwa izo ngizo umwana akagenda asohotse ntatahe asize umugore utwite asize imfubyi akagenda ntaboneke abo bantu mwashimutse bose mwabarekuye bakagenda ariko ntacyo bitwaye iminsi iba myinshi igahimwa n'umwe kandi iminsi y'igisambo ni 40 murashimuta mugashimuta bwageraho namwe bakabashimuta mureke muzareba kandi urwego rw'igihugu Rwanda Investigation ariko bazi gushitamwe amazina meza Rwanda Investigation Bureau wabumva rero ukagira ngo hari ibyo baba bemvestiga naho investigation zabo no kuronda abantu ngo bajye kubashimuta no kujya gushimuta abantu mu mahanga mbega ikimwaro mbega isoni twikomereze n'abateroriste bari abantu niko waruvuze Claudia ariko mwiyumviye akantu ejo bundi mwumve ukuntu abantu batekereza bagafata filime bakayihimba ngo perezida Paul Kagame aravuze ngo ntumvise ko nanjye bazaza kunshimuta abantu barababaza ikibazo kirabananiye bakurikije bitaravuga ngo bazaza kudushimuta donc niryo tegeko bagendera gushimuta abantu ngewe se muranshimuta mu biki ko nababwiye ko nshaka kwizana mu Rwanda ko nihagurukije nk'irihiti nta tike mbasabye nta na jet privé mbasabye murinda kujya gukora ibyaha byo kunshimuta mwafunguye amarembo ko nakwizana ngewe kandi ko nshaka kuza ndashaka kuza kurebana mu maso nabo bashimuta abantu murashaka kuzana munshimuse nawe ndizana ngewe nze kubareba ahubwo kandi amaherezo tuzahura gusebya igihugu harya ngo twebwe ngo dusebye igihugu ngo opoza ngo nibo basebye igihugu gusebya igihugu birenze gufata urwego nka ruriya Rwanda Investigation Bureau igahinduka indiri y'abateroriste bafata abana b'abanyarwanda bakabashimuta barangiza bakabicara ubuzo nk'urwo mwishe Kizito sha amaraso yose aratukura ariko ntaremera kimwe ibyo nabibabwiye ku munsi wa mbere mwishe Kizito narababwiye ngo amaraso araremera aratukura yose ariko ntaremera kimwe ayakize itarabaremerera murebe uwamba Paul Kagame nkabimwibutsa uwamumva mu maso ngo murebe mubwire nti Paul Kagame ku itariki ya 17 mu gitondo nakubwiye ngo amaraso yose aratukura ariko ntaremera kimwe ayakize itagiye kukuremerera ku mutwe kuremere dore none ashize agushiririje ubwongo n'abandi mukomeze badari munyuza n'abandi muzashirira ubwongo gusa se ko muzashirira n'ubugabo byose bikarangira kubera kwica abantu binzira karengane biracyaza mukomeze mwice abanyarwanda ngeze nawe mutekinike umurambo mukabura n'ubwavuga ko investigation mwana ne gukora investigation mumenye ko perezida wanyu yapfuye murashaka kutuyoboza umurambo reka mvuge neza noneho banza no kuvuga amagambo akarishe ariko ntabwo ari ngewe ndi kubivuga ibiriho ntabyo ndi guhimba ubuse ndi kubihimba ubuse mwagiye kwiba Rusesabagina nabatumye mwagiye kwiba Rusesabagina yabahamagaye ngo yarayobye se ngo baramubeshyera niko yashusho niko wa muzimu yavuze perezida arapfuye mwe muramuzana kuvuga umuntu yapfuye bakamugarura bari umuzimu rero ngo mwarabeshye rwose mu rwego rw'igihugu munyumvire cyera twajyaga turi perezida Habyarimana nge niwe nabonye sinagize amahirwe kubona Kayibanda ukareba nk'umuntu w'umuministri wese byanze bikunze bagiraga amakosa yabo ariko ukamutegereza yajya kuvuga kitwararika agiye kuvuga mu ruhame
ko azi umuco ntapfe kubwa ibyo abonye amagambo ngo twabeshye umuntu ngo araza niba ubuyobozi bukuru bw'igihugu ari ubw'ababeshyi bakoresha ikinyoma yiyerera ubwo se umwana muto uri kuvuka azakurikiza iki ko azakura ari semuhanuka no gukorera ba semuhanuka niba mwemera ko mujya gushimuta abantu ku mugaragaro ko mujya gushimuta abantu nk'abatazi amategeko agenga iyi si agenga n'ibihugu ubwo amatwe abene gihugu cyane cyane urubyiruko batega amatwi ruzakura rumeze gute ko ruzakura ari abateroriste gusa nyine bumva ko ibintu byose bishoboka ko umuntu ashobora kwambuka akajya gushimuta abantu igihugu cyacu mwaragitobye mwarakishe kirabananiye kukiyobora yego ariko mugisize ari n'umwanda kuko kugisigaho mwagisize mutegereze gato nimwisanga muri gereza nimugira amahirwe yo kuhagera nabyo bizaba ntacyo bizabaha isomo wenda ibi ndi kuvuga ndakomeje kandi mwese muzi ko ari byo cyane cyane abo ngabo babo bicanyi kabuhariwe kuko murazwi Rwanda Investigation Bureau abakozi bayo barazwi nabo mukoresha barazwi ese mugatekereza ko umunsi umwe mutazabibaza ese mukerera abantu mugira ngo namatungo muri mukerera abo bakizito mugira ngo nta butabera buzabaho umunsi umwe buzabaho kandi bigitinze kandi namwe buzabageraho mwese uhereye hejuru kugera hasi buzabageraho byanze bikunze ntuzi ko mugirwa inama murambike agapira hasi muganire n'abanyarwanda turebe uko twabona ibisubizo mukanga mugakomeza mugatekinika nguriya yavugaga iki mu gitondo avuga ngo niwe uyobora RIB ngo umuntu yarizanye nta soni ngo tumufatira ku kibuga cy'indege ko mudafata pilote se ahubwo uwo mupilote niba yarayobye inzira akajya aho atagombaga kujya iyo ndege se mwasanze ari ya Rusesabagina ku buryo yarayitwaye noneho indege yarayiyobora aragenda ayitereka i Kigali mwafatishije kise mwafatishije ingwe mwibwira ngo ni injangwe mwafashe Rusesabagina we ni ingwe mutegereze ikiri bubakorere Rusesabagina ni ingwe mwafatishije mwibeshye ndi mwebwe namurekura bwangu muri iki cyumweru bwangu tugenda mu biri genda bwangu kimwaro ntacyo cyabatwara ko mwatwiyemeyeho nkatwimeyeho kuri 31 muvuga ko muri coopération internationale none mwivuguruje kimwaro kitari cyose ni iki abantu babagabo kwivuguruza mu cyumweru kimwe gusa mutegurya ariko twarababeshyaga burya nta wadufashije ahubwo umuntu yarizanye umwana mutoye umwana ko ubona danje akipfuka mu maso abonye danje akagira ngo ubwo kubera ko atari kwireba ngo ubwo danje yavuyeho abantu babagabo baba ofisiye bakuriye tona colonel ukora gutya danje yaje aripfuka mu maso ngo buriya ngo nta igihari urafungurura yasanga wowe ubeshya ngo Rusesabagina arizanye Rusesabagina ni pilote w'indege iriya ndege niye ku buryo ayiyobora ikazi kabu Kigali none ukavuga ngo yizanye kutabaza niba atari mwe mwamushimuse ni pilote wamushimuse mufate pilote rero pilote w'iyo ndege ni yandi ubundi yavuye mu Bugereki zamwe nande mufate uwo nguwo niwe washimuse Rusesabagina ariko Rusesabagina ntiyizanye reka abavoka bazi ubwenge bazaba bashyushye umutwe n'akari gasigaye niba hari abari basigaranye ubwonko nabwo bushirire muhagaze nicyo kibakwiye reka abavoka bazi ubwenge bamanuka aho ngaho babigisha amategeko mubone ko muri zero nta naho mwize ngo umuntu ngo yarizanye ngo aza mu gihugu ari mu ndege yaje n'amaguru se aje n'amaguru wavuga ko ari umutwe we yakoresheje akazi umuntu yaje n'indege ngo yizanye umuntu uri mu rwego rw'igihugu rushinzwe investigation ati umuntu yarizanye tumufatira hano yizanye avuye muri Amerika akizana mugira ubwenge cyangwa arashiririye mwese byararangiye yarizanye nta soni ejo uzafatira indi jambo uvugite n'ubundi nibeshye ntabwo yizanye pilote yaramukidinapinze aramutuzanira noneho mumufatane na pilote noneho niba hari ibyo umuntu amubaza terrorisme international niba mutari muzi iryo jambo murarimenya nicyo risobanura n'ingaruka zabyo ikibazo nuko mugiye kwandikisha igihugu cyacu kubera ko muri abayobozi bacu ari mwe mukivugira muri iki gihe nkaho ari igihugu nyine indiri y'abaterroriste international icyano riragwira n'ukuri kweburwa n'abantu bameze gutya igihugu rero ngo cyateye imbere cyane n'intagereranywa ku isi hose imiyoborere myiza ni hatari twebwe turabambere ku isi yose ibintu bitangazamakuru mpuzamahanga bigiye kubavamo bari abanyamakuru abo muri za Jeune Afrique abo muri za BBC Afrique mwahaye amafaranga ngo bajye bavuga ibinyoma nabo bagiye kubavamo mutegereze gatoya mu minsi iri imbere isi irabota isi
kubera ibinyoma byanyu. Isi irabota kubera ikinyoma, iterabwoba, kwikubira ibyiza by'igihugu, gusahura ibyanyu mugasahura n'iby'abandi, mugasahura n'iby'amahanga nko muri Kongo. Byose isi irabota, mutegereze mbere yo kuvuga ngo muzajya gushimota abandi mu Bufaransa. Mbere yuko mubigeraho isi izaba yarabamenye, mubimenye ibyo ngibyo. Murashimuta se murashimuta wiki, njya akazi kanje ntabwo ndakarangiza, ndacyakomeza, ndacyari umuhanuzi, ndacyahanura mfite ubutumwa ngomba gusohoza ku banyarwanda. Byari ngombwa ko ndeba uko mugenje Kizito, bikavugwa, bigahabwa agaciro kabyo. Kizito azaba umutagatifu ejo bundi, azandikwa mu gitabo cy'abatagatifu, abamwishe mukiriho, maze bere ikimwaro gikomeye cyane. Byari ngombwa ko tubona ibyo muri gukora ubu ngubu, ko tubona ukuntu muri guhisha urupfu rwa Perezida Kagame. Gutoteza umurambo nabyo ni icyaha kitoroshye. Muri gutoteza umurambo wa Perezida wa Repubulika, gutoteza umurambo wa Perezida wa Repubulika. Ngo arahari, ngo yavuze disikuru, ngo inama umwaka w'ubucamanza watangiye ejo. Umwaka w'ubucamanza waratangiye, ko atagiye yose ko ari aho ngaho. Yabujijwe n'iki? Mufasha akadisikuru kavuyemo yo yavuze mu mwaka wa 2018 mu kubisa ngo abacamanza n'abantu bazi ubwenge, ntago arabaswa. Abacamanza uhereye kuri Perezida wa Cour Supreme, ariko sinamubonye ku mafoto, ariko ugiye sinzi niba yaranahari, ahubwo mu minsi yize navuga ko mwamufunze kuko ntiyavugaga, ntiyagaragaraga. N'ubundi sinamubonye, ndi kubakeka amababa. Perezida wa Cour Supreme ndi kubaza amakuru ngo mumbwire niba yarahari. Abacamanza mu nyumva munsubize rwose. Perezida wa Cour Supreme ejo mwaramwiboneye nawe yarahari, cyangwa ari Perezida wa Cour Supreme, ari Perezida wa Repubulika nta numwe wari uhari? Tarabashuka ngo mutangije umwaka w'ubucamanza mu gashambure kangana urwara ko muri Cour Supreme. Ubundi mwajyaga mu nteko mugakora umunsi mukuru wo gutangiza koko umwaka w'ubucamanza. Uriya se n'umwaka mwatangije, mwari muri soirée, mwari muki. Bira nibiki bababeshye abacamanza mu nyumva. Uriya niwo mwaka se nikura bya bisanzwe bigenda rekada. Wera mu 2003 Paul Kagame yarazaga ari nka perezida, akawutangiza neza, akababwira disikuru ifatika. None ejo tunota tungahe mwigeze kumva mu 2018 nitwo bagiye baracomora ngo perezida ariho, ngo arahari, ngo arakora. None byabaye gucomora akadisikuru yigeze kuvuga kera. Batekinitse bari kubisubiraho, bakongera bagasubiraho kubera ko batahuwe. Guverinoma y'itekinika gusa, byose biratekinitse, nta kizima kikiba mu Rwanda. Bagezaho batekinika ubutabera mpuzamahanga. Umuntu yarizanye ngo yafashe indege arizana, baramufata, bamufatira i Kigali kuri aeroport i Kanombe. Yewe ariko se igihugu cyacu bura tuzakigarura gute koko mukabyarana? Banyarwandakazi, Banyarwanda mu nyumva, igihugu cyacu kiri mu kaga gakomeye ko kubura ubuyobozi. Abanyarwandakazi, ikiganiro nabateguriye ni iki ngiki, mbabwira ngo mube maso, mushyire inyenyeri, n'igihe musinziriye mushyire inyenyeri ku maso. Aba bantu bakomeze kutubeshya. Itekinika ryo byarangiye, ibyo bazajya bababwira mujye mubanza mu analysis, mubanze mu byanalize, mumenye ibyo bari gutekinika. Harimo ibinyoma, nta kizima bagira abe na kimwe. Ageze naho batubwira batekinika umurambo bagatereka hariya ngo nguyu umuyobozi wanyu ngo arahari. Yewe jya gutangiza inama se y'abanyamakuru, nako jya gutangiza umwaka w'ubucamanza. Reka da, naka disikuru nukoreza ka disikuru ka fake nako acomoye mu byashize. Yarapfuye, Paul Kagame yarapfuye. Reka nongere mbabwira amakuru turayafite atariho umukungugu. Paul Kagame byararangiye. Perezida wa Cour Supreme ahubwo niba ahari nafata ubutwari bwe mu biganza byombi, ahaguruka avuge ati intebe ya Perezida wa Repubulika ntawe uyicayeho. Niba mwarabuze uyicaraho mumpamagare niyizire, ngewe namaze kubyitoza, umaze kubimenyera rwose. Yobora guverinoma y'u Rwanda iri mu buhungiro kandi yifuza kujya mu gihugu, n'abayobora rwose kandi nkabayobora neza, nkabakiza abo bateroriste, mukayoborwa n'abantu bashaka amahoro mu gihugu, bashaka ko Abanyarwanda babana, bashaka ko igihugu gitera imbere kitari mu byaha byo kujya gukora terrorisme international. Turabyiteguye turabyiteguye neza rwose, turabyiteguye. Ntabwo twebwe turi kubiharanira tubeshya dukora itekinika twica inzirakarengane, ntabwo ari byo turimo. Ariko tubabajwe nuko igihugu cyacu kibaye, n'ukuntu kigiye gushyirwa ku rutonde rw'ibihugu terroriste international. Mwabonye ukuntu byagoye Korea ya ruguru kubera ko bayishyize ku rutonde. Mwabonye ukuntu byayigoye nuko mutamenya ibibera mu mahanga, ukuntu abantu bashonje badashobora kujya guhahira ahandi, badashobora gukora ingendo, igihugu cyose bagishyizeho umuvumo ngo abantu ni abateroriste. N'ubu rucyambikanya. Mwabonye ibihugu basenye, mwabonye uko basenye Iraq bayishinja icyo ngicyo.
mwabonye uko basenye Libya ku mugaragaro, abazungu bahagurutse indege, bahagurutse amato, igihugu baragisenya, abaturage bagwa mu cyunamo. Aba ngabo baragira ngo natwe badusenyera igihugu? Aba ngabo baragira ngo natwe badusenyera igihugu koko? Indege zihagurukiye i Paris, zihagurukiye zije kurasa i Kigali, ibyo nibyo mutegereje, nibyo mwifuza? Uretse ko nabyo bizabaho amaherezo. Amaherezo bizabaho niba nta gihindutse. Ako padiri arigiye kanga ngasoza mvuga nti niko mwabagabo mwe, nubwo rero muri abanyamafuti, nubwo muyobora nk'abanyamafuti, hanyuma si amafuti gusa, muri abanyabyaha kabuhariwe, muri n'abateroriste international, mwakwisubiyeho bwangu ko hari ibintu byakemuka. Nimureke twicare tuganire, tuvugane, dushyireho guverinoma y'inzibacyuho ihumuriza abanyarwanda, ihumuriza ibihugu by'abaturanyi, ihumuriza impunzi kazicyura iwabo, ihumuriza imfungwa zigataha zikajya iwabo. Iyo guverinoma yabarengera mwebwe nubwo mwishyize mu byaha bitoroshye, yagira uko ibisobanura. Mureke mutangaze mbere na mbere ko Perezida Paul Kagame byarangiye, muduhamagare twicare dushyire ibitekerezo hamwe, turebe icyo abanyarwanda bakeneye muri iki gihe, dushyireho guverinoma y'inzibacyuho ihuriweho na opozisiyo. Namwe muzayijyamo, ariko nanjye kuvuga ngo badafite ibyaha bya kabuhariwe nk'ibyo mumaze iminsi mukora bya terrorisme international, ariko byo ntacyo tw'abantu babiganiraho. Ariko hagiyeho iyo guverinoma ihumuriza abanyarwanda mbere na mbere, ihumuriza abaturanyi ko u Rwanda rutazongera kuba terroriste, rugegaba ibitero bya terrorisme mu Burundi, muri Kongo, mu Bugande, muri Tanzania. Bemere ko natwe turi abantu dushobora kubana n'abandi, tutarabicanyi gusa n'amatiku. Aho umunyarwanda ageze ngo usange n'amatiku gusa, usange n'amaraso gusa. Iyo guverinoma irakenewe. Abasenga muyisengere, musabe Imana itubyaremo abagabo b'intwari babasha kumvisha abateroriste international bacu bari aho ngaho ko bagombye gucisha make agapira bakakaramika hasi, niba badashaka kwisanga muri gereza bose uko bangana nk'interahamwe. Murakoze, mugire umugoroba mwiza, dusengere u Rwanda, turusabire amahoro. Nyagasani ukunda u Rwanda agira uko abigenza rwose. U Rwanda, iyi nduru iri mu Rwanda ishire, iyi nduru yo mu Rwanda iveho burundu, abanyarwanda batangire kuvuga ibyiza, bareke guhora bavuga amatiku n'amaraso n'imfu no gushimuta abantu. Abanyarwanda batangire bakora imishinga y'amajyambere, uwiyubakira akaza kubake anezerewe, uwifitiye ubucuruzi ashaka gutangiza butangize, ntawe umuhagaze hejuru, ntawe ubimusenyera hejuru. Umuhinzi ahinge kandi asarurire urugo rwe, amasoko areme, insengero zikore, insengero abasenga uko bashaka gusenga Imana bayisenge kandi bayisingize, maze ubuzima bwongere busubireho, ababyara babyare, abarera barere, abarimu bigishe, igihugu cyongere kijye mu buryo atari induru gusa. Ngiryo isengesho dukwiye kuvuga kandi Imana yaryumva, ariko ntituvuga amasengesho gusa, tuvuge ariko dushyiraho n'ibikorwa. Ndakomeza gusaba abadukunda, abadushyigikiye, ko dukeneye gushyigikirwa kabisa mu bitekerezo no mu masengesho, ko dufite ibikorwa dushaka gukora kandi byiza bifitiye u Rwanda akamaro, ko dushaka kujya mu itangazamakuru tugasobanura ikibazo cy'u Rwanda kandi tutari kuvuga ngo kuruvuga nabi, ahubwo tuvuga n'ibisubizo uko byaboneka. Dufite imirimo, nkeneye inkunga yanyu, ndongera mbasubiriremo, ndimutindaganye, ntimugire ubwoba. Inkunga mbere na mbere y'ibitekerezo, impunga mbere na mbere y'abantu biyumvamo ikintu cy'akariro nk'akaniyumvamo. Cyane nigeze kuvuga ngo ni ibintu bimeze nk'udusazi two kurwanya akarengane. Abantu bumva rwose bifitemo akariro ko kurwanya akarengane. Udashoboye kurwana kuri urwo ruhembe, ashyigikira ibikorwa. Hari ukundi kwisha umuntu yabishyigikira, n'ubushobozi buba bukenewe. Hari ukundi abantu babishyigikira. Ugira icyo ukora, ntugumire aho gusa. Urugamba rurakomeye. Gira nawe uruhembe uhagararaho, urwanya akarengane, uharanire ko u Rwanda rwabohoka rukava muri ibi bya terrorisme tumazemo imyaka myinshi. U Rwanda rukongera rukaba igihugu cyubashywe n'amahanga, gikunzwe n'amahanga, kidatinywa kubera ko ari abagizi ba nabi. Hari abantu bitiranyije gutinywa kubera ko ari abagizi ba nabi no kubahwa no gukundwa, barabyitiranyije cyane. U Rwanda ruratinyitse ubu ngubu kubera ko rw'abagizi ba nabi, ruyobowe n'abagizi ba nabi, abateroriste mpuzamahanga batangiye gufata indege bakajya kwiba abantu mu mahanga. Kandi si ubwa mbere babikoze, bibye abantu Uganda, bibye abantu Nairobi, batsinze basetse ndashonga Nairobi. Ibyo byose birazwi. Terrorisme international. Batsinze abantu muri South Africa, biri mu nkiko, biri mu manza. Terrorisme international. Bageze Dubai kwiba Rusesabagina. Terrorisme international. Bagiye muri Congo kwica kugera za Kinshasa. Terrorisme international.
bagabye ibitero Bujumbura i Burundi hose bagarika ingogo terrorisme international. Icyo gihugu koko umuvumo ayo maraso yamenetse muri kiriya gihugu n'umuvumo ukomeye. Niyo mpamvu hari tugomba kubigiramo uruhare. Hakenewe abahereza bitambo. Ngewe muramutse muntoreye kuba umuyobozi w'igihugu nazahamagara abapasiteri bose n'abapadiri bose n'ababishop n'abapfumahari bose bakaza tugakora ukwezi ko kugangahura u Rwanda rwamenetse n'amaraso menshi. Umuvumo uri muri kiriya gihugu ntago twawukira igihugu kitagangahuwe. Umuvumo uri mu Rwanda kubera amaraso akomeje kumeneka yamenetsemo 1994 n'uba kimeneka amaraso ntago ashobora gutuma abantu baryama ngo basinzire. Tugire bwangu impenukize igihugu tukigangahure, abanyarwanda baryame basinzire. Amashitani n'abazimu ni ibintu byanjye, ni ibintu byacu tuzi uko bigenda, ariko dukwiye kubona umwanya ibyo bintu tukabikora rwose. U Rwanda tukarugangura. Nicyo mbijeje abanyarwandakazi mu nyumva kano kanya. Umunsi nahaye kuyobora igihugu cy'u Rwanda, igikorwa cya mbere no kugangahura u Rwanda, kandi ndabishoboye. Ndi umusaseredoti, ndabishoboye. Nzitabaza abandi basaseredoti bose bo mu matorero yose, abayobozi b'amadini n'abamatorero, ntibizabatangaze n'abapfumu b'abanyarwanda nimbahamagara. Biratureba twese. Tugangahura u Rwanda, tugangahura u Rwanda no kwimana. Tugangahura u Rwanda, amaraso yamenetsemo ni menshi. Tukire abategetsi b'abateroriste, abantu batangire babeho. Murakoze cyane. Imana mwese bampera umugisha. Murara haryana ariko mukomeze mutekereze. Nta nduri ivugira ubusa mu gihugu. Shimuse muri terrorisme international ubwo ndabankora akazi kugeza umunsi bazanshimuta, ariko barishuka. Uwanyohereje mu butumwa arakomeye. Ndi mu mutekano we, nta kibazo mfite. Murya musinzire rwose. Uwunkoresha uwanyohereje mu butumwa ni umwami w'abami, ni umutware w'ingabo. Nta kibazo mfite na busa kuri iyo ngingo. Mwiryamire musinzire. Hari abanyohereje utumesaje twinshi tw'urukundo bambwira bati